Ariko si kubahamagara cyane, wowe uvuze gake ugira ngo muratabaza. Suba nabona guhuze tu. Mbese uvuze gake ntabwo umuntu yakumva. Ese ko nabonaga ahubwo. Ubundi se wari uje hano? Wapi, nari nigiriye kureba Kigingi nka nize turonovisi. Ubundi iyo usuje umuntu ntakwikiriza ukomeza iwe. Nundi ariko ko niho nari ngiye ko nta kibazo. Aho se ubundi uri mu duki? Ariko nkwereke. Wamubonye? Amubonye? Ni mwana se? Amubonye, ni mwiza cyane we. Amubonye? Asa neza cyane. Umwana se ubwo yitwa nde mwana ma? Ureba tayiriko. Wamubonye? Namubonye mu tipe afite taye nziza. Ubwo se umwana yitwa nde mwahuriye? Ava bita bize. Abize? Bivuze ngo yarize. Atarize se aba se gutinya wamubona wowe? None se utambeshye. Uyu mwana wowe nawe mwahuye gute muba mupanga izihe deal? Nyine uyu nguyu. Mukubwira si dore ko. Ese aragatsindwa n'Imana. Aho yose hamwereze bamwabita aba Francis man. Ha Francis. Gusa uyu mwana nanjye namushimye pe, ntacyo namunengaho. Ubwo se mbwira, uyu mwana muraziranye bihagije? Umva nawe ra. Nushaka kumbwira ko abo mutereta ariko. Nzi nari kubwiye kuva kera ku gisi natereta udukobwa utungu two muri quartier yanga. Iyo twanyirabukana twa Mukamana ni watwiteza. Nzi nabwiye ko nzatereta abana bakure. Abana twakuranye bandi. Umwana mutereta uranyemeje pe, ahubwo mwana ma. Abana twakuranye bande batungana ni wacu je umuntu w'iniga yanjye. Sivyo? Urabizi kuva kera twakuze turi abana, nimba ari no kwiba twarajyanaga. Sivyo ko tutabikundaga cyane, urumva? Twakinanye amadiru menshi, urumva? Najya ku madiru nkayikina nanjye nkagwinduka ikina. Uyu mwana nimba muri inshuti koko biragaragara ni mwiza. Urumva? Ese wamukure nyine? Nyine ntago mushaka no wowe wokabyarawe. Ahubwo abantu nk'abeza abafite inshuti zabo nziza. Urikumva? Ese nyine wowe wazikure he? Hagomba kasi wanyumvisha koko kuri niga yanjye. Icyo nshaka ni kimwe, urumva? Nshaka nyine simuhura kenshi se? Nyine urabona muhura kenshi umukobwa nimuhura. Umva nyine twahure kuri Facebook, urumva? Turacata hashize nk'icyumweru arambwira ngo I love you. Kuki? I love you. I love you harya se ubwangu nawe ukunda? Bivuze ngo aragukunda. Sawa, noneho bitewe nuko agukunda, uyu mwana buriya afite inshuti ze nziza. Nta kuntu kubera munahura kenshi nk'abantu bakundana, nta kuntu azamumbwirira. Akeza umuntu w'inshuti yanjye nanjye mukakanshanga. Ushatse kuvuga iki? Nshaka kuvuga yuko nyine bitewe nuko abana nk'abo beza bafite bagenzi babo beza, urumva? Nanjye nshaka kuba mugenzi wawe. Gutyo. Wese bakwemera. Ako nyine muhura kenshi. Kuba muhura kenshi wowe urabona byakemerwa. Nyine urabona twahuriye kuri Facebook. Ntago turabonana gusa nitwabonana nza ntago murahura live. Ntago murahura live maka. Tushaka guhuzahura muri iyi minsi nyine. Sibyo ngibyo wavugaga. Buriya wari wanyemewe wanyidunze wanyemeje wigize umuntu murefu cyane. Sheri wanjye. Iki? Sheri wanjye. Wese uyu mwana yakwemera agera uzane turebe. We makasi reka nkubwire pe. Ibyo ngibyo uri kwigira ni nko kubonekerwa, urumva? Wenda nari nzi ko mwana huye live niba akapfa kugukunda n'ubu bibwaye n'ibi bikweto n'uru rutwe agira utwaje ajyana ibyungu. Urumva kamubwire ni ishyari. Ishyari nyabakisi uyu mwana we ntabwo yagukunda, ibyo ngibyo byemere na nta hantu muhuri. Zana nongere ndebe. Reba ifoto y'umwana. Uyu mutwe urawubona? Urawubona. Nari nk'ururwayi rumeze nka triangle. Uyu mwana nta hantu muhuriye, wowe uri mubi, nta gikundiro ufite ahantu hose biragaragara ko nta kintu mwavugana rwose. Gusa kuba mwiza ko ni mwiza. None se kubera iki uko ntabwo twahura? Izi nizo foto ze. Ngo saba n'abakobwa nk'angaba bamwita Raisa. Bamwita Raisa. Ashobora kuba atari aya mafoto uri kubona atari yoye. Ayandi masere screen yose aba posting ibintu bitari ibyaze ngo wakoze nk'ikofi, hari nk'ikindi kintu ashaka kwirira. Nawe rwose makasi uyu nguyu nkuko ndi kumubona abaye ari we. Wagoye yakwemera. Wowe uri mubi. Urumva gusa ashobora no kuba atari nawe bitewe nuko ibintu by'ama Facebook byo gupostinga barabeshya. Ashobora no kuba yerwa postinga abazungu, abarabu, abahinde. Nawe ukavuga ati nakunzwe n'umukobwa mwiza. Abaye asarya urabona we yakwemera iki? Ufite ikihe gikundiro se? Kandi yaranyemeye. Ufite ikihe gikundiro nyine yakwemerera? Kandi yaranyemeye. Uyu mwana ntabwo yakwemera. Wowe ngenda bikubwiye nk'umuntu w'inshuti yanjye, ibintu byo kujyanirwa widonda nk'akagoma. We nta hantu muhuriye rwose. Ibyo ni ishyari. Nta shyari mufitiye we, twari turi n'inshuti. Yanatangiye gukinisha diru uzanamuzana abagenzi, urumva? Ariko bitewe n'uburyo namo yankunze. N'ayo mafoto nta nubwo araye kwanza. Bitewe n'uko uwo mwana umeze utyo nta kintu mwavuga. Kandi twarakundanye. Mukundana gute ariko? Twarahore kuri Facebook. Ni kuri Facebook nyine yashyizeho amafoto ataraye n'ayiwe. Umukobwa usa gutya we ntabwo yagukunda, ahubwo ashobora kuba ari urukobwa rusa nabi byatari rwifitiye ku bubi. Urumva, urabona uyu mukara wanjye n'ubusanzwe nitwa Rukara, ankubye nk'inshuro nk'enye. Urumva, agatinya gushyiraho face kuko Ubwo se wagiye namwemera? Mwemera se siwe mukwiranye? Uwo mwana ntabwo mukwiranye, ntabwo mukwiranye. Uwo Jya mwana- ukomeze iyo wari ujya gushaka ubwo butabera kwa Kigingi. Ngaho ngo mwishimike ibyinyo ngo uzakunana n'abo bakobwa beza, we nta gikundiro ufite, yaba ukunda mwiza. Ubundi umudayimoni wanteye kugira ngo Papa! ngo nkubwire ko chéri wanjye ninde. Ubundi abadayimoni batera kwisha. Umudayimoni wanteye ngo nkubwire chéri wanjye ubundi ninde. Tugende, njye ni ishyari. Reka, ndabona yuzuye mu birere. Ubona mubwire rero, ifite umutipe dukundana. Reka. Ese urabyumva? Twahuriye FB nyine. Umva, ni umutipe y'ibogare. Reka. Umva, afite ibintu byose. Muri make nyine nta kimwe abuze. Umva, Gusa nawe ni umunyarwanda wa original nyine. Reka, gusa nawe uramukunda? Yego nyine, none. Urukundo rwo kuri social media nta, umva, nta garantie rugira. Kubera iki? Kubera iki? Ushobora kuba hari ikigabo ugasanga gishyizeho ifoto y'umwana wacyo, nawe ukajya hariya ngo ufite umukunzi, ufite umukunzi, kandi nawe utazi uwawe, ugasanga ni ikigabo utazi, nawe uzi ngo ufite umukunzi mwahuriye kuri FB. Ibyo ngibyo nta gaciro nawe, kuko nawe ugenzuye neza ushobora gusanga nawe nta gaciro wawe. Si ubundi wowe biri gutendeka udusore tw'abandi, nawe ngo urabakunda, bakunda se bakunda he? Wajya ubibagaragariza cyangwa ugakunda umwe bikagira inzu umwe. Ejo uraza urambwiye ngo ufite umukunzi, n'ejo uraza urambwiye ngo ufite umukunzi, wamuhinduranya n'imyenda ihinduranye. Umva rero Jessica, nkubwire niyo gitangaje, nubwo tubanabona nasi tuzuranye nyine amaso ku maso. Si ibyo nakubwiraga se? Ni nk'ibyo byose nyine. Ubundi ugomba kugenzura ukamenya nimba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa nyine, ukabanza ukamumenya mbere yo kwirata ngo ufite umukunzi. Uriyemera wicaye hejuru ngo ufite umukunzi, se wabanje ukagenzura ukamenya iwawe? Wasanga ari n'urushumba rwo mu ifamu, ukagira ngo nawe ukajya wari ukirata ngo ufite umukunzi. Ntabwo ari byiza, nta n'ibyo nagushimira. Uzabanze ugenzure. Ubwo rero uri kugira ngo umwange, humura, ndamukunda nta cyamunyangisha. Fatiraho urugendo rwiza na misi mukubujije. Umva Jessica, jya tubyihore, ndabizi nta nubwo ujya wemera wowe, ibintu byose urabifite, tube tubiretse. Gusa nyine icyo nakubwira, naguha kugenzura kugira ngo umenye uwo ari we n'uwo ukundana nawe uko ateye. Mbarangiza abanza nigenzurire nyine, ndebe ukuraho ku nyangirije n'umunsi, ndumva ubu ngubu nta mutwe, reka nigendere nyine. Nuko nyine, bye. Hello chéri, bimeze bite se? Karame chéri, meze neza, yego. Noneho rero ukuntu gahunda zimeze, duhuriye munsi y'ishuri rya Semboro, urahazi? Kuri Semporo ndahazi. Niho nshaka ko duhurira. Eee. Uhagarare neza n'undi bugusange. Nta kibazo. Chéri, utambeshya pe. Gahunda y'ejo, ndumva gahunda y'ejo ntayo mfite. Twari twapanze guhura, ubona aribwo bwa mbere tubonanye. Ubwo reka nshyiremo agashati imite nza pe, si byo se chéri? Nizere ko utari bumbeshye. Ok, sawa, gira vuba rero chéri, ngabisi mwe. Sawa, urakoze, mwa iwe. Reka hamagare Jessica. Allo? Allo Jessica, bite? Umeze neza se? Sha nanjye meze neza. Umva nyine, hari ibintu ushaka ko dupanga nkakubwira byihutirwa. Umasanga kuri Semporo kuri gate neza, hari ibintu ndakubwira kandi ubanguke, utebuke. Umva, ntumemukire, utebuke nk'inshuti yanjye. Ok, nta kibazo, ndaje nirukanka, ndaje, nta kibazo, sawa. Sana rero, urakoze cyane. Eh, kanze nta ribi. Ubu si ibintu Rukara yaba yambwiye si byo? Buriya ra uriya wasanga kiriya ari igikozi kiba cyarapositinze akana ka bosi twahora kikansiga ibitunguru mu ntoki. Kagende nkibeshye, ndagenda jipi ndamutereka ahantu, nawe rero ndikinga ahantu hazi icyo gikorwa nyine, nasaga ari kibi ndahita jipi namukata nigendere. Nta wundi mutwe mpanze, izina ry'Imana. We JP, yo yo JP, yo yo, we nkubite. Yo yo, makasi. Makasi rero man. Yo. Urabizi? Yo. Wowe genda nkukubite, nyikubwira aka kanya. Eh. Ugenda munsi y'ishuri rya Sembo. Yes. Niho uri busange abandi, urumva? Namara nje kubabwira nyine, hari umubosi w'umusiki bapa, tugiye kubona akazi man. Eh, akazi man nagenda nkagakora. Izina ry'Imana, tugiye kubona akazi. Ndagiye. Wowe wihute, ahubwo urumva nta n'umuntu urahagera. Eh. We wihute, ntagusanga, uhagarare gutya utahava. Amanega yanjye ndagakora. Ndagenda niyandikisha ndi uwa mbere, nishaka ndaba na team leader. None se kandi ryari rye team leader yohereje no gushaka abantu bamukorera ako kazi? Ndakase. Ni njyewe. Aya. Nubwo azamukore, ndahagusanga uhahagarare. Nizamukira. Eh. Okay, gira gutya man. Njye gushaka n'abandi. Yes man, ndagiye. Nuko bimeze kandi. Eh. Utica gahunda noneho wowe. Ndagiye nyine, ndahita. Njye ntabwo gihagarara mu buryo bubi nahanye na chéri wanjye kugira nze ko ahagaze neza we. Nihutishije ngo mbanguke. Bimeze bite ko mbona atazara? Ikibazo afite? Ubu se umubosi ambwiye arihe ko usiba ibintu n'ibi? Reba amasaha amaze hano, uzi ngundi abivamo. Ese ko nabonye uri hano cyane, bimeze bite? Ahubwo se bakwita? Bakwita nde? Bakwita Jessica. Nanjye banyita JP. Urumva ukuntu tuzina twacu ari twiza. Ndumva nawe turi kimwe. None se hano waje gukora iki? Sha nyine hari umukobwa witara Isana n'indindiri hano, arambwiye ngo hari ahantu agiye, ngo hari akabazo afite, ngo ninze hano ngo murindire. Ubwo rero ntabwo nzi ikibazo yagize, kandi nari nje nirukanka ambwiye ngo umusange aha ngaha. We hari ikintu hari kuri hano no kubera iki? Njye naje gufata hano ikiraka. None bimeze bite ko mbona utagifata? Ntegereje boss. Ako niba ari harabambwiye, niba ari he nanjye simazi. Nanjye simazi ko yambwiye ngo mpagarare imbere ya gate. Nimba ari hepfo nimba ari ruguru nanjye sinzi ahantu. Cyaranziritse kabisa. Kase nkureba mu muhanda hepfo kugira ngo ndebe ko namubona. Se buriya niharira. Njye simbizi pe. Simbizi. Ntabwo nabimenya ahubwo sinzi ko mbona ntamubona si bimeze bite. Njye ndaje nanisubire ko nawe ngenda mubona. Ndajyayo n'izina ry'Imana pe, ntabwo nibeshye pe. Mbega umumarayika. Abamarayika baragura izina ry'Imana, nibura navugaga pe, nibura twahuye pe, nibura twahuriye kuri Facebook nta wundi. Sicyo gisenzemo kiramubwira iby'igihugu. Usanga kiri kumubwira ibintu nk'ibyo nari kumubwira. We Jessica. Twahuriye kuri Facebook banyita Makasa, ntabwo nzi se. Njyewe hari ahantu nziranye nawe. So witwa Raisa se? Ariko ntabwo ari njyewe. Raisa ari inyuma ahubwo yambwiye ngo murindire aho, sinzi ikibazo gihari. Kumbona ari wowe se? Ntabwo ari njyewe. Uziko shire wanjye ubanza ari uriyuje ahubwo nibyo. Se buriya ni wera. Kubanza ari uriye. JP ndebera atari we. Izo ndakubona. Ndebera atari wowe se? Ahubwo mwe ndibaza kubera iki ufite amafoto yawe? Yesu siyo twahura kuri Facebook. Ntabwo ari njyewe. Njye se nitwa Raisa. Ntabwo Raisa ari inyuma. Bimeze bite ahubwo ko ntabwo ari wowe dukundana? Reka ntabwo ari njyewe. None se uwo mafoto yawe ntabwo ari wowe? Ntabwo nzi impamvu yafite ariko njye ntabwo nkundana nawe. Ahubwo nuko ufite amafoto yanjye. Bimeze bite ko ufite amafoto yanjye? None se siyo twakundana kuri Facebook? Ntabwo sinigeze nkundana nta n'ahantu nkuzi ahubwo n'ubwa mbere nkubonye ahubwo se wanyine. Wacu si sina. Nyuma ahantu aho unyuze. Twese ko mbona muhuriye aha ntabwo. Ntawe muzi. Ntawe muzi. Ushatse kunyihakana se ko ari izina ry'Imana ni njyewe pe. Na oya reka nkubwize ukuri. Njye ntabwo nitwa Raisa ahubwo Raisa ari inyuma yambwiye ko ndi bumusanga sinzi ikibazo ahubwo wowe ufite. Sheri yambi. Ni njye Raisa sheri. No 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 no.